Abagore benshi bashobora guhura n’ibibazo byo kubasha kwipimisha ngo bamenye ko batwite, wenda bitewe no kubura uburyo bwo kugera kwa muganga, kubura umuganga bizeye cyangwa wenda kugira isoni. Rero hari uburyo buba bwarateganyijwe bwo kuba umuntu yakwiha ubuvuzi bw’ibanze mu buryo bunyuranye, ariko akenshi iyo bukoreshwa uko bidakwiye ntacyo bumara. Uyu munsi mani media yabateguriye bumwe mu buryo bushobora gukoreshwa kandi bworoshye, harimo no gukoresha isukari mu gupima ko umuntu yaba atwite. Tubahaye ikaze, nitwa Viviane. Reka nibutse abantu batarakora subscribe kugira ngo ukande kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro Imani Media iba yabateguriye. Ikaze nanone. Mbere yuko dutangira iki kiganiro, reka tubabwire yuko igihe umuntu yakoresheje uburyo bwo kwipima akoresheje isukari, agirwa inama yo kugana umuganga wabyigiye kugira ngo bimufashe kwemeza neza neza ko atasamye, kuko ushobora gukeka ko utasamye ijana ku ijana, ubwo bigatuma utipimisha ngo umwana utwite abashe kwitabwaho kandi koko ugasanga warasamye. Rero ugomba gukoresha ubu buryo mu buryo bwo kwitabara byihuse, ariko nanone ukibuka ko ugomba kujya kwa muganga. Dore uburyo bworoshye rero. Uburyo bworoshye umuntu ashobora gukoresha. Niba ukeka ko wasamye, ifata agakombe cyangwa ikindi kintu gifite indiba yegeranye, ushyiremo ibiyiko bibiri cyangwa bitatu by'isukari. Noneho ushaka kwihagarika ariko ari mu gitondo, kuko inkari zawe zaba zitarivanga n'ibindi bintu n'amazi n'iki, ufate inkari nkeya ariko nyine ugereranyije n'isukari washyizemo, ushyiremo n'ako gakombe cyangwa ako gakoresho gafite indiba yegeranye. Iyi isukari yenze ubutarasamye, niko bamwe bavuga, ariko itayenze umuntu aba yarasamye. Nubona isukari yibumbye akabumbe, ubwo umenye yuko wasamye. Ni byiza kubikora mu gitondo ushatse kwihagarika bwa mbere, nibwo inkari ziba zitarivanga n'ibindi bintu byinshi. Nyuma yo gukoresha uburyo rero, ugomba no kugana muganga akagufasha kumenya birenzeho no kwizera uko uhagaze. Nk'uko inkuru tuyikesha onlymyhealth.com, hari abantu bashobora gushaka kumenya niba barasamye byihutirwa cyane. Ubu buryo ukoresha ni ukugerageza, ntago bukonfirima ijana ku ijana, ariko nibura ujya kwa muganga ufite igitekerezo runaka cy'uko wasamye. Giye kwibutsa ubundi buryo butanu wakoresha ibikoresho byo mu rugo ngo ubashe kumenya ko watwite, ariko byo turabinyuramo twihuta. Mbere y'uko inda y'umukobwa cyangwa umugore iba nini, ngo abe yakeka ko atwite, hari ubundi buryo butanu yakoresha ibikoresho byo bikakongera icyizere cyo guhamya niba warasamye cyangwa utarasamye mbere yo kujya kwa muganga. Ariko ubu buryo nk'uko nabibabwiye mbere, ntabwo busimbura kujya kwa muganga, nubwo kwifashisha nyine. Ubwo buryo butandukanye rero bushingiye ku kwipima ukoresheje inkari n'ibindi bikoresho byo mu rugo birimo isabune, umuti w'amenyo n'isukari nk'uko maze kubibabwira. Reka tubabwire, umuti w'amenyo uretse kuba umuti w'amenyo ukoreshwa no gusukura amenyo, benshi banawukoresha bagamije kumenya niba koko barasamye cyangwa batarasamye. Ukuntu bigenza rero, ufata inkari ukazishyira mu gikoresho runaka, ukongeramo umuti w'amenyo mukeya bitewe n'izo wakoresheje. Iyo uwo muti w'amenyo uhindutse ubururu, biba ari ikimenyetso cy'uko wasamye. Ibi bintu mbibutsa yuko bidakonfirima nyuma na nyuma kutwita ijana ku ijana ugomba no kujya kwa muganga. Icya kabiri, ukoreshwa umunyu w'urugera. Hirya yo kuba umunyu w'urugera ushyirwa mu biryo bikaribwa bikagira icyanga, unakoreshwa mu kwipima inda. Ufata inkari ukazishyira mu gikombe, ugashyiramo umunyu w'ubutare ugategereza nk'amasaha abiri. Iyo umunyu wose ushonze, uba warasamye. Icya gatatu ni eau de javel. Ufata inkari ukazishyira mu kirahure, ukongeramo agafuniko ka eau de javel. Iyo uhise ubona urufuro rwinshi ukabona inkari zihindutse oranje yijimye, biba ari ikimenyetso cy'uko utwite. Iyo bibaye ikimwiranyo cy'ibyo, ntabwo uba utwite. Ikindi cya kane ni isabune. Ufata agace k'isabune ukagashyira mu gikombe cya plastiki, ugasukamo inkari, ugategereza kuva ku minota ibiri kugera kuri itanu.
iyo uhise ubona urufuro biba ari ikimenyetso cy'uko wasamye. Iyo nta rufuro ubonye bikaguma gutyo ntabwo wasamye. Rero igikoresho cya gatanu cyo mu rugo mbere y'isukari nabwiye dutangira ni vinegre. Ufata vinegre ukayishyira mu gikombe cya plastique ugasukamo inkari nkeya nyine ugategereza iminota kuva kuri 3 kugera kuri 5. Iyo urwo ruvange rufashe ibara ni ikimenyetso cy'uko twite. Ndabashimiye rero ubwo ni uburyo twabakusanyirije ariko bitavuze ko bitanga icyizere cy'ijana ku ijana. Reka tubashimire, niba bafite icyifuzo cyangwa igitekerezo bifuza kutugezaho twandikire muri comment. Nitwa Viviane.